tugiye kwigana ijambo ry'Imana ifite insanganyamatsiko iri kutubwira ngo Yesu nawe arakurarika. Yesu aragenza ute? Yesu arakurarika. Bana b'Imana, reka iri jambo ry'Imana turihere mu gitabo cy'Ibyahishuwe. Insanganyamatsiko iri kutubwira ngo Yesu arakurarika. Reka duhere muri kino gitabo cyitwa Ibyahishuwe maze turebe icyo hatubwira kugira ngo dukomeze dusangire iyi nsanganyamatsiko. Igitabo cy'Ibyahishuwe ndaza kuhasoma mu gice cyaho cya 3, turahasoma aya magambo akurikira. 3 ndaza gusoma umurongo waho ni wa 19 ugenereye uwa 20. Haranditse ngo abo nkunda bose ndabacyaha nkabaha n'ibihano, nuko rero gira umwete wihane. 20 dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi nzinjira iwe dusangira. Yesu ari kuturarika, ari kurarika buri umwe uri aha ngaha, ari kundarika akakurarika, ari kundarika akoresheje gukomanga ku rugi rw'umutima wawe, ari kukurarika akoresheje gukomanga ku rugi rw'umutima wawe. Nuko ngo uzemera kumukingurira nawe yiteguye kwinjira iwe, hanyuma bagasangira. Uyu Yesu hari impamvu ari kukurarika, hari impamvu ari kundarika. Nuko Yesu igihe yabonetse mu isi aje yambaye ishusho, yambaye umubiri wa kimuntu, nyamara yari Imana. Yaraje afite umushinga umwe rukumbi wo kugira ngo akure umuntu mu bubata bwa Satani, amugire umudendezo, abe ushobora kumvira ubushake bw'Imana, abe ushobora kuba yagendera mu mabwiriza Imana imuyoboye. Ni uwo mugambi wari uzanye Yesu. Noneho Yesu muri ubu kuturarika nabwo hari n'impamvu. Ni uko Yesu muri uwo mugambi wari umuzanye ntabwo yarazanywe n'itsinda runaka, ahubwo reka dusome mu gitabo cyitwa Uwifuzwe byose, twumve nanone impamvu Yesu ubwe agambiriye kuturarika. Ni impamvu ikurikira mu gitabo cy'Uwifuzwe byose. Mu gitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose, mwumve neza yuko Yesu ahagaze ku rugi, ari gukomanga ku mutima wawe ndetse ari gukomanga ku mutima wanjye kubera iyi mpamvu ikurikira. 400 y'iki gitabo, 450, reka nze mpagere maze tuhasome. Haranditse 479 y'iki gitabo cyitwa Uwifuzwe byose. Haranditse icyigisho kiri kutubwira ngo umushumba wavuye mu ijuru. Aratubwira l'âme qui s'est donnée au Christ est plus précieuse à ses yeux que le monde entier. Aravuze umutima wiyeguriye Kristo ni uw'agaciro mu maso he kuruta isi yose. Bana b'Imana amagambo tuyegeranye, baravuze ngo ni umutima umwe ariko wiyeguriye Kristo, ngo ni uw'agaciro mu maso he kurusha isi yose. Pour sauver une seule âme dans ce royaume, le sauveur y consentit à passer par l'agonie du calvaire, kugira ngo umucunguzi abashe gucungura umutima umwe, awucungurire kuzaba mu bwami bwe. Byamusabye kwemera kubabazwa umusaraba, kubabarizwa i Karuvali, kugira ngo abashe gucungura imitima ingana, umutima umwe. Ngo byamusabye kwemera kubabarizwa i Karuvali. Jamais il n'abandonnera une âme pour laquelle il est mort. Nta na rimwe rero Yesu Kristo azigera yirengagiza umutima yapfiriye.
nta na rimwe Yesu Kristo azigera yirengagiza umutima yagenze ute, umutima yapfiriye. À moins que ceux qui le suivent ne préfèrent le quitter, il le retiendra fortement. Abamukurikira we nibatagambirira kumureka, nawe aziyemeza kubagundira. Keretse abashaka kumukurikira bo ubwabo ngo ntibihitiramo kugenda gute, gutandukana nawe, naho nibatabigenza batyo we ngo yiteguye kugenda gute, kubagundira, akabagurisha mu biganza. Noneho bana b'Imana, Yesu Kristo ari kukurarika, akandarika kubw'uko umutima wawe umwe atari uwa mugenzi wawe uri kureba mwicaranye, atari uw'inshuti yawe uzi, atari uwa mubyara wawe, atari uwundi uwo ari we wese, ahubwo uwo mutima wawe Imana iri kukurarika kuko kugira ngo iwubone yemeye gutanga ubugingo bwe, yemera kubabara umubabaro ndetse wo kumusaraba. Ngiyo impamvu nyamukuru Yesu nawe ari kukurarika. Noneho ndaza gusa naho nkomeje nanone kuri paji ya 478 naho haratubwira aya magambo nshaka oya reka ayanyareke, ahubwo ndibuze kugaruka kuri iyi paji 479 hirya. Ariko byonyine twari dushatse kugira ngo turebe impamvu Yesu agukeneye. Yesu ankeneye ni uko umutima wawe nawe yemeye kubabara ku musaraba ari we ashaka, ntabwo ari undi wundi yari ashaka, ahubwo ni wowe wicaye aha, wowe uri kumva aya magambo. Muri ubu buryo Yesu azi neza yuko turi abanyabyaha, azi neza ko turi abanyamafuti. Niyo mpamvu mu gitabo cyitwa Inama zigirwa itorero harimo aya magambo akurikira. Muri kino gitabo cyitwa Inama zigirwa itorero ndasomamo aya magambo akurikira. Haranditse ngo paje y'aka gatabo gato ni ya 90, kanebe ya 90 na kaze mbabwire paje mpageze maze hasome aya magambo akurikira. Haranditse ngo Yesu azi yuko turi abanyabyaha, niyo mpamvu handitse aya magambo ngo Dieu ne nous rejette pas à cause de nos péchés. Ntabwo Imana ijya yigera iduta kubera ibyaha byacu, ntabwo Imana ijya yigera iduta kubera ibyaha byacu. Il peut nous arriver de commettre des fautes et par la contrister son esprit. Bishobora kutugeraho tugakora amafuti hanyuma tukabaza umwuka w'Imana. Bishobora kubaho yuko dukora iki, dukora amafuti maze ibyo bikabaza umwuka w'Imana. Ariko haravuga hati si nous nous repentons, si nous venons à lui le cœur contrit, et il ne nous enverra pas à vide. Birashoboka yuko byatugeraho tugakora iki, amafuti, hanyuma tukababaza umwuka w'Imana. Ariko si nous nous repentons, ngo ariko igihe cyose twihanye, si nous venons à lui le cœur contrit, iyo turamutse tuje kuri we imitima yacu imenetse, ntabwo azigera dusezerera amarama. Nituramuka tuje kuri we ariko imitima yacu igenze ite, imenetse, ntabwo azigera dusezerera iki, amaramasa. Noneho bana b'Imana, birakwiriye reka ahangaha mpamwe aya niyo magambo byonyine nari nshatse kugira ngo dusangire hamwe. Ubwo Yesu ashaka umutima wawe kuko yawucunguye, azi neza ko ari umunyantege nkeya, azi neza yuko ubona mu byaha. Niyo mpamvu icyo agusaba gusa ni kimwe, ni uko waza imbere ye wicishije bugufi, umenetse umutima, nawe we yiteguye kutagusezerera amarama.
noneho turacyari kwigana ijambo ryo kutubwira ngo Yesu aragenza ute, aragushaka cyangwa se ariko arakurarika. Reka dukomeze ijambo ry'Imana mu gitabo cyitwifuzwe byose hatwereka neza yuko uburyo Yesu akoresha ari kukurarika, uburyo akoresha ari kundarika ni ubu ngubu bukurikira mu gitabo cyitwifuzwe byose. Reka nze mpagere nani muri cya cyigisho uko ntekereza kuri paje ya 488 y'iki gitabo mfite. Ni mu cyigisho kiri kuvuga ngo kuva i Galilaya burundu. Haranditse ngo laissez-moi fidèle dit, umuhamya ukiranuka aravuga ngo voici je me tiens à la porte et je frappe. Dore mpagaze ku rugi kandi ndakomanga. Chaque réprimande, chaque exhortation, chaque avertissement contenu dans la parole de Dieu ou donné par ce message équivaut à un coup frappé à la porte du cœur. Haranditse ngo buri gucyaha kose, buri kwinginga kose, buri muburo wose uri mu ijambo ry'Imana cyangwa se utanzwe n'intumwa zayo uhwanye no gukomanga ku rugi rw'umutima wawe. Najyaniranye baravuze ngo ni buri gucyaha kose, ni icyo ari cyo cyose wakoze ariko kidahuje n'ubushake bw'Imana. Ni buri kwinginga kose, ijambo ry'Imana rikakwinginga rikaguhendahendera kuva muri icyo ngicyo, rikaguhendahendera gutandukana n'izo nzira mbi wahisemo kunyuramo. Izo zose ngo buri kwinginga kose na buri muburo wose ngo biboneka mu ijambo ry'Imana, cyangwa se bikaba byatanzwe n'abagaragu bayo. Ibyo byose bihwanye no gukomanga ku rugi rw'umutima wawe. Noneho hepfo aho naho nsimbukiye nshaka haranditse ngo aho nshaka hepfo haranditse ngo si nous sommes condamnés au jour du jugement, ce ne sera pas pour avoir été dans l'erreur. Nituramuka duciriwe witeka ku munsi w'urubanza, ntabwo ari uko tuzaba twaraguye mu mafuti, mais pour avoir négligé les occasions d'apprendre à connaître la vérité que le ciel nous a offert. Nituramuka duciriwe witeka ku munsi w'urubanza, ntabwo ari uko tuzaba twaraguye mu mafuti, ahubwo ni uko tuzaba twarirengagije imyanya yo kwiga ndetse no kumenya ukuri ijuru ryatugeneye. Bana b'Imana, reka mbabwire, hari ubwo Satani ajya dutera kugwa mu byaha, akagutera kugwa mu byaha buri muntu azi ayagwamo mu ntege nke ayagira. Ariko ngo ntabwo nituramuka duciriwe witeka ku munsi w'urubanza bizaba bitewe n'uko twakoze ibyo byaha. Iki ni ikibazo cyakwibazwa na buri wese, ndetse buri muntu wese agomba kubyibaza akanabyisubiza, akibaza ngo none ikimutera gucogorera imbere ya Satani ni iki? Niba kugwa mu byaha Yesu azi neza ko twabigwamo, Imana ikaba izi neza ko turi abanyantege nkeya, aratubwiye ngo ntabwo tuzacirwaho iteka bitewe n'uko twaguye mu mafuti, ahubwo ngo ni uko tuzaba twarirengagije kwiga ndetse no kumenya ukuri ijuru ryatwohereye. Ubwo birakwiriye kugira ngo buri muntu wese azirikane ko Imana imushaka, ariko ikamushaka n'ayo mafuti afite, n'ibyo byaha afite, byaba ari ibyamenyekanye, byaba ari ibitaramenyekanye biri mu mutima wawe. Icyo Imana igushakaho gusa ni uko ishaka ko witandukanye nabyo, hanyuma noneho Yesu nawe akinjira mu mutima wawe. Uyu Yesu naramuka yinjiye mu mutima wawe, icyo azagukorera ni uko azaguhindurira ibyo wakundaga utangira ubyange. Kandi nanone uyu Yesu nitwemera kumuha ubugingo bwacu, ariko tukamwiha tutizigamye, kubera ko hari amagambo nifuza kuza gusoma mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo. Turi buze kureba uyu Yesu
kugira ngo tumwiyegurire nanone icyo dusabwa. Niba yaraje akaza ariko ashaka, kandi kuba twagwa mu byaha akaba atari byo byatuma aduta, twamaze kuyasoma mu gitabo cyitwa Inama Zigize Itorero. Nanone tukaba dusomye neza yuko ntabwo tuzacirwaho iteka kubw'amafuti twavuyemo, ahubwo ubwo tuzaba twarirengagije ni wa mucyo twagucyaha uri mu ijambo ry'Imana cyangwa kwatanzwe n'abagaragu bayo. Ibyo ngibyo nituramuka tubyirengagije, buri muntu wese uri aha ngaha, ibyo kubyirengagiza nibyo bizatuma acirwaho iteka. Noneho reka dukomeze dusome. Iyo dusomye mu gitabo cyitwa Luka, ndagira ngo tuhasome iki gitekerezo kugira ngo nacyo tukijyanirane. Mu gitabo cya Luka ko turi kwiganira ijambo ryo kutubwira ngo Yesu arakurarika. Mu gitabo cya Luka tubona abantu bahawe irarika, ariko reka twumve uko byabagendekeye. Mu gitabo cya Luka igice cyaho ni icya 14. Mu gitabo cya Luka igice cyaho ni icya 14. Ndashaka gusoma mpere ku murongo wa 15. Nshaka guhera haranditse ngo, nuko umwe muri abo bicaranye basangira abyumvise aramubaza ati, hahirwa uzarira mu bwami bw'Imana. 16. nawe aramubwira ati, hariho umuntu watekesheje ibyo kurya byinshi ararika benshi. Igihe cyo kurya gisohoye atuma umugaragu we kubwira abararitse ati, bimuze kuko bimaze kwitegurwa. 18. bose batangira gushaka impamvu z'urwitwazo bahuje umutima. Aba ngaba barararitswe, ariko niba mubyumvise ngo bose bagiye gutanga impamvu z'urwitwazo, ngo kandi bahuje umutima. Hepfo uwa mbere ati, naguze umurima nkwiriye kujya kuwureba, ndakwinginze mbabarira. Uyu ni uwa mbere avuga ati, rwose hari akarima naguze ubunyihanganiye, ntabwo nibuboneke muri ibyo birori byawe, ahubwo ndagomba banze kujya kuwureba. Uwa kabiri nawe, undi naguze amapfizi 10 yo guhinga, ngiye kuyagerageza, ndakwinginze mbabarira. Uyu ni uwa kabiri. Uwa gatatu undi ati, narongoye nicyo gituma ntabasha kuza. Nuko uwo mugaragu agarutse abwira shebuja uko byagenze, maze nyir'urugo ararakara abwira umugaragu ati, sohoka vuba ujye mu nzira n'ibintu zo mu mudugudu, uzane hano abakene n'ibirego n'impugu n'abacungagira. Umugaragu we agarutse aravuga ati, databuja icyo utegetse ndagikoze, nyamara haracyari umwanya w'abandi. Sebuja abwira uwo mugaragu ati, sohoka ugende mu nzira nyabagendwa no mu mihoro, ubahate kwinjira kugira ngo urugo rwanjye rwuzure. Ndababwira yuko ari nta muntu wo muri ba bararikwa uzarya ibyo nabiteguye. Bana b'Imana, muri uyu mugani tubonye abantu barararitswe, ariko buri muntu wese yagiye atanga impamvu z'urwitwazo. Uwa mbere ati, naguze umurima mbere kujya kubanza kugenza gute kuwureba. Uwa kabiri ati, nawe naguze amapfizi 10 mbere kujya kuyagenza gute kuyagerageza. Undi nawe ati, rwose narongoye cyangwa se nakoze ubukwe, ntabwo mbasha kuboneka. Aba bantu bose mu gitabo cyitwa Imigani ya Kirisitu baravuze ngo aba bantu bose batanze impamvu zitumvikana. Ngo abantu bose impamvu batanze ntabwo zigenza zite, ntabwo zumvikana. Reka tugerageze dusome amagambo make mu gitabo cyitwa Imigani ya Kirisitu. Reka tugerageze tuhasome amagambo muri kino gitabo, paje yaho ni 222. 222 222
ni imigani ya kirisito icyigisho kiri kutubwira ngo mu nzira ntoya n'inini haranditsemo none of the excuses were founded on a real necessity. Haranditsemo nta na rumwe mu nzitwazo zatanzwe zari zishingiye ku mpamvu yumvikana. Ipaji ya 222. Impamvu zose zatanzwe ntari ishingiye ku mpamvu igeze yumvikana. The man who must needs go and see his piece of ground had already purchased it. Uyu nguyu wavuze ngo naguze umurima mviriye kujya kuwureba mbere yamaze kuwugura nyine, none yari agiye kujya kuwureba ngo awukorere. Baravuze ngo yari yamaze kugenda gute, yari yamaze kuwugura byarangiye. His haste to go and see it was due to the fact that his interest was absorbed in his purchase. Aravuze umuhate wo kugira ngo agende ajye kuwureba wari utewe n'impamvu y'uko inyungu ze zose yari yazirundiye muri uwo murima. Turajyaniranye mbese buri kimwe cyose yari ari kujya kirebera muri uwo murima, nta kindi yari ari kubona cy'agaciro kiruta uwo murima. Ngaho undi nawe the oxen too had been bought. N'uwari waguze ya mapfizi nawe yari yamaze kuyagura nyine, yari byarangiye. Nawe yari yamaze kuyagura. Noneho ahangaha byonyine ni byo nari nshatse kwereka kugira ngo dusangirire hamwe turebe abangaba impamvu zose batanze ngo nta n'imwe yari ifite agaciro, kuko biriya ngo byari bisa nk'aho ari byo byigaruriye intekerezo zabo. Noneho n'ubundi kuri paje yo hirya harimo amagambo noneho ari kutubwira ku bijyaniranye natwe ubwacu. Haranditse aya magambo, ubwo iyi paje yivuyeho, ahubwo kuri paje ya 224 ho haratubwira aya magambo. Ngaho tuyiteho. Haratubwiye ngo so it is now the excuses added for refusing the invitation to the feast cover the whole ground of excuses for refusing the gospel invitation. Nta niko binari no muri iyi munsi, nta niko binari nanone. Impamvu zatanzwe zo kubuza abantu kwitabira ibirori byari byateguwe n'uriya mwami, ngo izo mpamvu nanone nizo zuzuye ziri gutera abantu kwirengagiza kwakira irarika ry'ubutumwa bwiza. Izo mpamvu nazo zirahari, uko bariya batanze ziriya mpamvu zikababuza kwakira iriya rarika ryo kugira bitabire buriya bukwe cyangwa se biriya birori byari byateguwe n'uriya muntu, ngo nta nizo zuzuye zibujije abantu kwitabira irarika ry'ubutumwa bwiza. Men declare that they cannot impel their worldly prospects by giving attention to the friends of the gospel. Haranditse abantu bavuga neza yuko badashobora badashobora kwitandukanya n'inyungu zabo z'isi kugira ngo bite ku by'ubutumwa bubasaba. Hari igihe ubona kugira ngo wemere ibyo ubutumwa buri kugusaba ukabona hari igihombo biri kugutera. Noneho aho kugira ngo wemere ibyo ubutumwa buri kugusaba biba buri kukubuza utazajya uha umwanya munini iby'isi, ngo iby'Imana aba ari byo ugira akaregeya, aba ari byo uburira umwanya. Imyambaro yawe iba itari iyo kwimara imbeho, iba ari iyo kwiyerekana. Imyambaro yawe ibe mu by'ukuri
atari icishije bugufiya, ahubwo aba ariyo kwaya ndetse no gusesagura. Ibyo ngibyo umuntu akabona atakwitandukanya nabyo, ahubwo ngo kemera kwangirarika bya Kristo ari byo by'ubutumwa bwiza. Noneho aranditse ngo they count their temporal interest as of more value than the things of eternity. Baravuze bajya babara inyungu zabo z'iki gihe bakazibona nk'iz'agaciro kuruta iby'ubugingo bw'iteka. Iby'inyungu z'iki gihe babibona nk'iby'agaciro kubirutisha inyungu z'iteka ryose. Noneho bana b'Imana dusaba kuzirikana neza yuko ntabwo iby'iteka ryose ari byo by'agaciro gakeya, ahubwo nibyo by'igiciro kinini. The very blessings they have received from God become a barrier to separate their soul from their Creator and Redeemer. Aya magambo yo narayasomye ngiye ubwoba. Haranditse imigisha myinshi bakiriye bayikuye ku Mana umuremyi wabo, imigisha myinshi bakiriye bayikuye ku Mana niyo yabahindukiye inzitizi iba itandukanye imitima yabo n'umuremyi wabo. Nzi ko aya magambo yumvikana. Abantu kubona imigisha bayikomoye ku Mana aho kugira ngo ibegeranye n'Imana, akaba ari batandukanye n'Imana. Ni ikibazo gikomeye ngo imigisha babonye bayikuye hehe? Ku Mana. Ngo niyo yababereye bariyeri, niyo yashyize urusika hagati yabo n'Imana. None se niko byari bikwiriye mu by'ukuri? Kugira ngo abantu Imana ibahe imigisha, ibahe byinshi, bajye babona amafaranga mu by'ukuri bikenurira amakene, aho bajyaga babanza kujya gufata amavanse n'amadeni n'ibiki. Ibyo ngibyo ahubwo bari byo duha agaciro tubikunde kurusha umurimo wacu. Ntabwo byari bikwiriye. Birakwiriye kugira ngo abantu bongere kubona imigisha y'Imana nk'igisubizo kibegeranye n'Imana, atari kibatandukanye. Noneho bana b'Imana birakwiriye kugira ngo tuzirikane ibi ngibi. Kuri iyi paje niho byonyine nari nshatse kugira ngo turebe aya magambo, ngo dufite impamvu nyinshi ziri gutuma ubutumwa bwiza tutabuha imbaraga, tukabubona nk'ubw'igiciro gitoya, kubera ko ibya none ari byo turi kubona ko ari byo bifite agaciro kanini, ariko siko byagakwiriye kubona. Noneho reka tujye mbere. Kugira ngo umuntu rero yakirire irarika, kugira ngo umuntu yakirire irarika rya Yesu, reka mwumve, akwiriye kuba nka Pawulo wavuze ngo nuko ibyari ngaho. Reka iryo somo nisome, hanyuma nongere nze gusoma aya magambo muri iki gitabo cy'imigani ya Kristo, ariko mbanje gusoma isomo ry'igitabo cy'Abafilipi. Mu gitabo cy'Abafilipi haranditse aya magambo, ariko mukomeza kuzirikana abana b'Imana, aya magambo atweretse neza yuko ngo imigisha y'Imana abantu bakiriye, aho kugira ngo bari yegeranye n'Imana, ntiri kurushaho kubatandukanya n'Imana. Ngaho igitabo cy'Abafilipi igice cya 3:7 hati: nyamara ibyari indagu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Yesu Kristo. Ku bw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo. Rikigana ijambo ryo kutubwira ngo Yesu ari gukora kugira ngo twakire Yesu Kristo, biradusaba kugera ikirenge mu cy'uyu Pawulo, ngo wabonye iby'isi yose bihindutse amase, wabigereranije no kwakira Kristo. Abona nta kintu cyamurutira kwakira Kristo
ahubwo yabonye ko icyamurutira byose ari uko yaba atunze Kristo mu mutima we. Ariko aho kugira ngo abantu bashaka uburyo bwo gushakisha Yesu Kristo, bari gushaka bya bindi Pawulo yabonye ko ari amahoro. Akaba ari byo bifata umwanya, kunezeranwa n'inshuti, gushaka ubutunzi, yewe gushakisha ibyo ari byo byose ariko binyuranye n'ubushake bw'Imana. Nibwo gusanga abantu muri iyi minsi bahugiyemo ariko bitari bikwiriye. Muri kino gitabo noneho kuri paji ya 223 akatubwira 223 arandika, but in order to accept the invitation to the gospel feast, they must make their worldly interest subordinate to the one purpose of receiving Christ as his righteousness. Arandika kugira ngo umuntu yakire irarika ry'ubutumwa bwiza, agomba kubanza yagira iby'isi ibya kabiri kubw'impamvu imwe rukumbi yo kwakira Kristo no gukiranuka. Aya magambo turayumvikana. Kugira ngo umuntu yakire irarika rya Kristo ari ryo butumwa bwiza, ngo agomba kubanza yagira iby'isi ibya kabiri kubw'impamvu imwe rukumbi yo kwakira Kristo no gukiranuka. Ibyo ari byo byose byakuzanira inyungu, ibyo ari byo byose byakuzanira kunezerwa, ariko binyuranije no kwakira Kristo, binyuranije n'ubushake bwe, ibyo ngibyo byo ukajya ubibona rwose nk'ibizana umunezero w'akanya gato, ariko ukita ku by'umunezero w'iteka ryose. Noneho haranditse, God gave all for man, and he asks him to place his service above every earthly and selfish consideration. Haranditse, Imana yatanze byose kugira ngo ironke umuntu. Imana yatanze byose kugira ngo ironke umuntu. He asks him to place his service above every earthly and selfish consideration. Imana iri kumusaba rero gushyira umurimo wayo hejuru ya buri kimwe cyose cyo mu isi ndetse no kwikunda kose ko mu isi. He cannot accept a divided. Ntabwo Imana ishobora kwakira umutima wigabanije n'ibice. Therefore, the heart that is absorbed in earthly affection cannot be given up to God. Umutima wamaze kunyunyuzwa no gukunda isi ntabwo ushobora kwiha Imana. Umutima wamaze kunyunyuzwa no gukunda iki? No gukunda isi ntabwo ushobora gukunda iki? Ntabwo ushobora gukunda Imana. Genzura muri wowe bya bindi byose bijya bikwerekeza mu isi. Genzura bya bindi byose bijya bituma utabona Kristo nk'umwibana. Maze Kristo wongere wemere irarika rye, umutuze mu mutima, maze n'umutuza mu mutima icyo azagukorera ni uko imibereho yawe izongera guhinduka, iteye gusa nk'uko yari isa aho guhinduka. Ikibabaje ni uko abantu baratubwira ngo ntabwo Imana ngo yemere umutima ugabanijemo kabiri. Ikibabaje uyu munsi wa none Yesu ari kurarika kugira yinjire mu mutima, tukamwemerera kugira ngo yinjire, ariko tukamwemerera kwinjira mu byumba bimwe na bimwe, ibindi tukabimukingira. Avuga ati rwose ndakwemereye injira mu mutima, nirirwaga mu rugo nzajya mboneka mu materaniro. Ibyo ni ukuri. Nirirwaga mu rugo nzajya mboneka mu materaniro yemwe n'ijambo ry'Imana ryumve. Ariko ikibazo mu gitabo kimwe cy'ibihamya niyo handitse amagambo ari kuvuga ngo hari abakristo benshi ngo bajya bemera kuba abakristo bigiye kwigomwa igihe badasabwe kwigomwa. Ndajyanira umuntu akaba umukristo kuko ari kubona nta giciro byamusabiye, ntacyo ari kubona byamusabye kwitandukanya.
noneho biradusaba kugira ngo abantu b'Imana bemere gukurikira Kristo ariko bafite ibyo bintu. Wemeye kumva neza yuko utazakira Kristo ngo umwakire ariko ugira ibyumba umukingiranira rwose injira, ariko ibijyaniranye no kuzajya nganira n'abandi ndetse no kubanegura ibyo ngibyo byo rwose wihanganye ndacyabikunze. Ibijyaniranye ese wenda no kumva mu by'ukuri ntabwo umwanya wo kuzajya mbana ntabwo umwanya w'amasengesho nk'uko twari turi kubyiga rwose ngo wihanganye ndacyafite byinshi. Umuntu agatanga nka za mpamvu zose twabonye bari abantu batanze, ariko biradusaba kugira ngo mu by'ukuri tugire ibyo twigomwa twakire Kristo, nibwo nawe azabana natwe abinezerewe, kubera ko twabonye neza yuko nta muntu ushobora kwakira Kristo ariko afite umutima wiremyemo ibice. Noneho muri kino gitabo reka ndebe ko ayo magambo wenda nayo nyabona maze nyasome nihutire aho ndibuze kugera muri mu bindi bitabo kuko ntanaganiriye gusa n'ufata igihe kirekire. Ngaho reka ndebe kandebe ayo magambo ko nyabona. Reka nsome ku bijyaniranye n'urwitwazo rwa gatatu rwatanu. Buriya wavuze ngo narongoye sindi buboneke, baravuze ngo ni 224. The man who says I have married a wife and therefore I cannot come. Uwavuze ngo narongoye cyangwa se nashatse kubw'iyo mpamvu ntabwo nshobora kuza represents a large class. Ngo uru rwitwazo rwa gatatu ngo ruhagarariye itsinda rigari, ribaye rigari kubera iki? Reka mwumve ibikubiyemo. Many there who allow their wives or their husbands to prevent them from heeding the call of God. Hari abantu benshi bemerera abagore babo cyangwa abagabo babo kubabuza kwakira guhamagara kw'Imana. Yasubiramo, hari abantu benshi bemerera abagabo babo cyangwa se abagore babo kubabuza kwitaba irarika ry'Imana. The husband says, I cannot obey my conviction of duty while my wife is opposed to it. Umugabo aravuga ati ntabwo nshobora kumvira ngo nshobore gusohoza inshingano zanjye mu gihe umudamu wanjye ahanganye n'uko kuri nakiri. Her influence would make it exceedingly hard for me to do so. Akavuga ati icyitegererezo cy'uyu mugore utemera ibyo ndimo byatuma bingora gusohoza inshingano zanjye. Avuga ati icyitegererezo cy'uyu mugore byatuma bingora gusohoza iki? Inshingano zanjye. The wife hears the gracious call, come for all things are now ready, and she says, n'umugore nawe akakira irirarika rivuga ngo ngwino byose biriteguye, maze nawe akavuga ngo I pray thee have me excused, maze nawe akavuga ati mbabarira ndakwinginze. My husband refuses the invitation of mercy. Umugabo wanjye ntabwo ari kwerekera irarika ry'imbabazi. Ubwo umugore arararitswe kubera umugabo byanze, nawe aravuze ati mbabarira nyabuneka, umugabo yabyanze. Hepfo, he says that his business stands in the way. Umugabo wanjye yavuze yuko ibikorwa bye by'ubucuruzi bihagaze mu nzira zo kugira ngo yakire.
iri rarika ry'imbabazi. I must go with my husband and therefore I cannot come. Ubw'ibyo rero ndemera kujyana n'umugabo wanjye ntabwo ndi bw'iri rarika cyane. Turajyanira umugabo yanze irarika, umugore nawe ati rwose sinatunyuranye n'umugabo ahubwo ndagiye. Nyamara reka twongere twibukiranye neza yuko gukizwa kuzaba ku muntu ku giti cye, ntabwo kuzaba ku itsinda muri rusange. Icyo gituma handitseho umugore azagenda, umugabo asigare. Umwana azagenda, ababyeyi bagenzi bati basigare, ntawe uzakizwa ku bwa mugenzi we. Noneho buri muntu wese akwiriye kwakirira irarika ariko ku giti cye. Inkomyi zose wabona zaba zikubujije kuhamanya n'ubutumwa bwiza ngo ube uhagazemo neza, ukwiriye gusaba Imana, kuko yo muri cya gitabo nababwiye cy'ubivuye byose, hariho nababwiye ndibuze kugaruka, handitsemo amagambo ari kutubwira neza yuko ngo ntabwo Imana yatureka ngo turwane twenyine. Ntabwo Imana yagenze ute yatureka ngo turwane twenyine. Reka nze nyasome n'agapaje gatoya maze nihute. Mu rugamba nibyo koko, ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo dans nos épreuves nous avons un assistant qui ne nous fait jamais défaut. Mu ngorane zose duhura nazo cyangwa se mu bigeragezo byacu dufite umufasha utajya wigera ubura. Il ne nous laisse pas seuls à lutter contre la tentation. Ntabwo ajya yigera tureka ngo duhangane n'ibishuko by'umwanzi twenyine. A combattre le mal, kugira ngo turwane n'ikibi, pour être en fait écrasé par les soucis et les douleurs. Ntabwo yigera twemera yuko duhangana cyangwa se turwana n'ibishuko ndetse ngo duhangane n'ikibi ku rwacu uruhande twenyine, kugira ngo bitaza kudutsika, kugira ate pour être en fait écrasé par les soucis et les douleurs, kugira ngo bitadutsika amaganya ndetse n'uburibwe bitadutsika. Ntabwo Imana yatwemera kugira ngo dukomeze duhangane n'urwo rugamba twenyine, ahubwo urasabwa kugira ngo iyi nzitizi iyo ari yo yose ituma utakwakira cyangwa se mugendere mu butumwa ubuhagararemo neza, biragusaba kugira ngo ujye witabaza uwo mufasha utajya wigera wigenura. Noneho bizatuma uhagarara neza, kandi irarika rya Kristo nawe uryitabye uhamanye naryo, maze nayo yiteguye kukwakira nk'uko babisomye muri kiriya gitabo cyitwa Ibyahishuwe. Noneho bana b'Imana, kwakira Kristo birimo umumaro ukomeye, kuko mu gitabo cyitwa Abaroma igice cyaho ni icya 8 umurongo wa mbere nawe ari kutubwira ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwa. Abari muri Kristo Yesu nta teka bazagenza bate, bazacirwaho. Umuntu yamaze kumwakira akemera kugendera muri we, abatandukanye no kuzacirwaho iteka. Ahubwo mu gitabo kimwe nanone muri Bibiliya ahantu isomo ntari kwibuka, niho handitse ngo uwo muntu aba avuye mu rupfu akaba yinjiye mu bugingo. Noneho reka twihute dusome ariko twerekera naho nibuze gusoreza. Ijambo bari turi kwigana ni ijambo ryo kutubwira ngo Yesu ari kukurarika. Muri kino gitabo cyitwa ivugurura nyakuri, hari amagambo nifuje kuhasoma kugira ngo tujyanirane muri aya magambo. Reka mbere amagambo ushaka kuhasoma. Reka mbere haranditse hacyati mbere y'uko kuyabona. Mbere ni paji ngenewe gusoma nabwo
paji ya 27 haranditse. It is the privilege and the duty of every Christian to have a rich and abundant experience in the kingdom of God. Haranditse ni amahirwe ndetse n'inshingano ya buri mukristo kugira ubutunzi bw'inararibonye mu bijyaniranye n'iby'Imana. Baravuze ngo ni amahirwe kandi n'inshingano kugira ngo umuntu agire ubutunzi ndetse ubutunzi ni inararibonye y'iby'Imana. The bright beams of the sun of righteousness shine upon the servant of God. Umucyo wa zuba ryo gukiranuka umurikira abagaragu b'Imana, and they are to reflect his rays. Kandi nabo bagomba kumurika iyo mirasire ya zuba ryo gukiranuka. As the stars tell us that there is a great light in heaven, whose glory they are made bright. Baranditse abakristo nabo bagomba kugaragaza uwo mucyo nk'uko inyenyeri zigaragaza yuko mu isanzure harimo umucyo. So Christians are to make it manifest that there is God on the throne of the universe, whose character is worthy of praise and imitation. Na niko abakristo bakwiriye kugaragaza yuko Imana yicaye ku ntebe yayo, kandi imico yayo akaba ari iy'agaciro ikwiriye guhimbazwa, ndetse imico yayo ikwiriye kwigana. Abakristo bakwiriye kugaragaza yuko imico y'Imana ari iy'agaciro, kandi bakagaragaza yuko ikwiriye kwigana. Noneho reka abana b'Imana muzirikane neza yuko uyu Yesu nituramuka tumwakiriye, naramuka ateye mu mitima yacu, ngo azagaragarira no mu bikorwa byacu bya buri munsi, kandi ibyo ngibyo bizagaragariza ab'isi yuko imico y'Imana ari iy'agaciro kandi ikwiriye kwigana. Noneho reka tugere aho dushaka gusoreza iki cyigisho, nk'uko twari twababwiye neza yuko tutari buze kumara umwanya munini. Nuko nitumara kwakira iri rarika rya Kristo, bizaduhindura twongere gusa n'ubushake bw'Imana, twongere kwezwaho imyanda yariyo yose, ahubwo tugendere mu mucyo nk'uko nawe ari umucyo. Noneho aho nsoreje muri gitabo cyitwa muri kino gitabo cyitwa ibihamya by'itorero, reka rebe hariho nshaka kuza gusoreza, maze tugere ku musozo w'icyigisho cyacu twari dufite, turi gusangira n'ijambo ryo kutubwira ngo Yesu arakurarika. Wumve yuko wowe nanjye turi kurarikwa, wowe nanjye Imana iradukeneye. Noneho ni ngombwa ko natwe twemera kwitaba iri rarika. Kanebe ko ndibuze kuhabona, maze nize kuhasoma, maze twerekere ku musozo. Reka banze nasomeye amagambo ari mu gitabo cyitwa Kugana Yesu, zoreze kuri ariya magambo abiri aranditse. Amazona ati nous devons nécessairement abandonner tout ce qui pourrait nous tenir éloignés de lui. Mu kwihimana nous devons nécessairement abandonner, dukwiriye kwitandukanya n'icyo ari cyo cyose cyadushyira ku Imana. Mu kwiha Imana dukwiriye kwitandukanya n'icyo ari cyo cyose cyadushyira kure y'Imana. Haranditse ngo c'est pourquoi le Sauveur dit quiconque d'entre vous ne renonce pas
à tous ceux qui possèdent ne peut être modifié. Ni amagambo yanditse mu gitabo cya Luka igice cya 14 ku murongo wa 33 baranditse ngo niyo mpamvu umukiza avuga ngo umuntu uwo ari we wese quiconque d'entre vous ne renonce pas à tout ce qu'il possède. Niyo mpamvu umuntu uwo ari we wese muri mwe utitandukanye n'ibyo afite ne peut être mon disciple, ntabwo ashobora kuba umwigishwa wawe. Biradusaba yuko twitandukanye n'ibyo ari byo byose. Mu gitabo cya Matayo igice cya 10 umurongo wa 37 niho handitse amagambo ariko natubwira ngo umuntu wanakunda n'umwana we akamurutisha Imana, uwakunda umugabo we akamurutisha Imana, uwakunda umugore we akamurutisha Imana, uwakunda ikindi kintu icyo ari cyo cyose akakirutisha Imana, ngo ntakwiye kubika. Noneho birakwiye kugira ngo tugambirire kwiyegurira Imana, twemere kwitabira ariko nitumwakira azadukuramo ingoma mu mutima, azadukuramo kunegura mu mutima, azadukuramo ikintu icyo ari cyo cyose gituma ureba mugenzi wawe ntumubone nka mugenzi wawe, azadukuramo kumva yuko inyungu zacu arizo zabanza mbere y'iby'Imana, azadukuramo icyo ari cyo cyose kidushyira kuri Imana. Reka noneho dusoreze muri kino gitabo cyitwa Ibihamya, umuzingo wacyo ni wa 6 handitsemo amagambo nakwifuza ngo dusome kugira ngo noneho ni Yesu tumwakire, kuko twabonye neza yuko ari icyamuzanye ari kugira ngo tubature muri ubwo bubata bw'icyaha, aho twari tumaze kubibarizwa mu leta z'umwana. Noneho kugira ngo tumwakire bidusaba iki ngiki mu gitabo cyitwa Ibihamya, umuzingo wacyo ni wa 6 ndahasomamo aya magambo maze dushyire umusozo, ariko uzirikana ijambo bari kwigana no kugira ngo Yesu arakuraye, twe kugira ibyumba bimwe tumuha ibindi tubimukingiraniremo, twemere umwihe wese burundu. 47 naranditse ndebe aho nshaka kuhera. Naranditse ngo there is nothing more needed in the work than the practical result of communion with God. Nta kintu gikenewe muri uyu murimo kuruta umusaruro ushyize mu bikorwa wo gusabana n'Imana. Nta kintu na kimwe gikenewe muri uyu murimo kuruta umusaruro ushyize mu bikorwa uturutse mu gusabana n'Imana. We should show by our daily life that we have peace and rest in God. Dukwiriye kujya tugaragaza mu mibereho yacu ya buri munsi yuko dufite amahoro ndetse n'ikiruhuko mu Imana. Nasubira, dukwiriye kujya tugaragaza mu mibereho yacu ya buri munsi yuko twakiriye amahoro ndetse n'ikiruhuko mu Imana. His peace in the heart will shine forth in the countenance. Aranditse ngo amahoro ye natura mu mitima azarabagirana no mu maso. Amahoro ye natura hehe mu mutima azarabagirana no mu maso. Communion with God, it will give to the voice a persuasive power. Aranditse ngo kandi nanone ayo mahoro n'aba ari mu mutima azatuma ijwi riba irireshya abandi, azatuma tugira n'amajwi afite imbaraga ireshya cyangwa se yemeza. Hepfo, communion with God will impart a moral elevation to the character and to the entire course of action. Aranditse gusabana n'Imana kandi kuzamura cyane mu bwenge ndetse n'imico yacu, kuzazamura ubwenge bwacu
tuzamure hejuru imico yacu ndetse n'ibikorwa byacu byose tubishyire hejuru. Bikomotse mu gusabana n'iki? N'Imana. Noneho haranditse ngo men will take knowledge of us as of the first disciples that we have been with Jesus. Abantu bazatumenya nk'uko bamenye intumwa za Kristo za mbere yuko twabanye na Kristo. Binyuze mu gusabana n'iki? N'Imana. Bizazamura intekerezo zacu, bizazamura hejuru imico yacu, kandi nanone ngo n'ibikorwa byacu byose bizaba ari byo ku rwego rwo hejuru. Noneho ngo abantu bazatumenya abantu bazatumenya nk'uko bamenye intumwa za Kristo za mbere, bazamenya yuko twabanye na Kristo. Noneho bana b'Imana, ngaho n'aya magambo byonyine nshaka kugira ngo abantu babashe kwiyegurira Kristo. Hepfo barabivuze ngo ntabwo nkagingo nshaka gusa n'ugatinzeho, baravuze ngo tuzamwiyegurira binyuze mu gusabana n'Imana, ngo ariko mu gusenga ndetse no kwigisha Imana. Ibi ngibi byonyine nibyo bizadushoboza gusabana n'Imana kandi bitume Kristo atura mu mitima yacu, maze atugeze kuri biriya byose twabonye. Ntabwo tuzongera kubona ibikorwa byacu aribyo twashyira imbere ya Kristo. Ntituzongera kubona ab'imiryango yacu aribo twakundwa akaza ngo twangira rikajya Yesu. Ntabwo tuzongera kubona inshuti zacu arizo twakundwa akaza kugira ngo tuzisumbishe Yesu Kristo. Kandi ntabwo tuzongera no kugira n'inshuti nazo ubwazo zitatwunguye. Reka mbabwire ngo hari n'inshuti zitungura, kuko mu gitabo cyitwa Ibihamya n'umara umuzingo wa 3 haje yaho ntari kwibuka, niho bavuze ngo inshuti nziza ngo ni iy'igucyaha, inshuti nziza ngo ni iy'igenziti, ni iy'igucyaha. Ariko muri iyi minsi ya none inshuti nziza niyo mubana itazayikubwira ikosa yakoze, ahubwo ukubwira ikosa yakoze aba umwanzi wawe. Inshuti nziza muri iki gihe cya none ni uwo mufatanya kuvuga abandi, ariko iyo si inshuti nziza. Ahubwo mu inshuti nziza iragukosora, ikugira inama, ikagukosora, ngo kandi ibi ya mbere yo gushyira ahagaragara amafuti yawe. Ariko biragoye kugira inshuti nziza muri iyi minsi ya none. Ariko abantu nibaramuka bakiriye Kristo imitima yabo, bakemera irarika rye, bazemera icyo ari cyo cyose kitabahombya, kitatuma umubano wabo na Kristo ucika. Ahubwo baravuze ngo muri kiriya gitabo dusomye cyitwa kugana Yesu, ikigisho kiri kuvuga ngo kwitanga, ikigisho kiri kuvuga ngo kwitanga. Niyo nsomye mbere y'amagambo baravuze ngo nitwiha Imana tuzitandukanya n'ikintu icyo ari cyo cyose cyadushyira kure yayo. Reka muri aya masaha buri muntu wese agenzure icyo ari cyo cyose cyari gituma ajya kure y'Imana, icyo ari cyo cyose kijya kimubuza kwitabira reka ry'Imana, maze tuvugurure amasezerano, twongere kugendera mu nzira Imana idushakira, kandi iduhe kwitaba kugira ngo hirya yo kwitaba tuzabashe gusangira nayo n'umugambi bwayo. Nibyo nabasabira kugira ngo nanjye mu binsabire twese Imana ibiduhere mu izina rya Yesu.